Uyu mwaka wa 2025 ugiye kurangira, mu mpera zako hagiye habamo ibintu bigiye bitandukanye, abantu baravuga uti cyamaza hari ikizaba, none bigize na gutya. Niyo Bosco ku itariki 16 z'uku kwezi kwa 12 nibwo yamaze gutera igikumwe, mu gihe uwo bita Bruce Melodie n'uwo bita The Ben bari bamaze iminsi bajyana, ndetse n'imyaka yashize bameze nk'aho bahangana, ariko kugeza ubu ngubu bakaba bagiye gushyira hamwe mu gitaramo bise Groove One kiba ku itariki ya 1 ya buri mwaka The Ben akorera muri BK Arena, aho azaba ari kumwe na Bruce Melodie, mu gihe ku itariki 2 z'ukwezi kwa mbere 2026 umuhanzi bita Safi Madiba uri hariya muri Canada nawe azahita akoresha igitaramo hano muri BK Arena. Ariko tutarajya kure, uwo bita Bruce Melodie n'uwo bita The Ben, mbere yo kugira babashe kuba bakora indirimbo cyangwa se bajya kumwe ku rubyiniro, umwe akavaho n'undi akajyaho, amasezerano ni aya ngaya. Bruce Melodie ntabwo yagaragaje igihe igitaramo cye kizabera, ari nabwo bakomeje kuvuga uti ni ukugira ngo ajye The Ben miliyoni 10, ariko mu masezerano bagiranye bavuze ko buri umwe azajya abanza guhereza undi miliyoni 10 zo kwitegura mbere yo kujya mu gitaramo, mu gihe tutazi Bruce Melodie igitaramo cye igihe kizabera, mu gihe uwo bita The Ben cyangwa se Mugisha Benjamin igitaramo cye kizaba ku itariki ya 1 y'ukwa mbere ejo bundi 2026, dore ko nta minsi ishize, mu gihe uwo bita Kevin Kade umaze gutwara igikombe cy'umuhanzi w'umwaka, ndetse agatwara igikombe cy'umuhanzi ufite performance nziza, ndetse agatwara n'igikombe cya collabo nziza zakozwe, ejo bundi agiye gukora indirimbo bita Nyirangongo, mu gihe uwo bita Kitoko Bibagwa mu gihe kingana n'amezi 2 agiye kumara hano mu Rwanda, akaba azakoresha igitaramo cya kabiri hariya hirya i Gisenyi, ari kumwe n'abahanzi bagiye batandukanye muri kubona hano kuri kamera zanyu, harimo uwo bita Davis D, DJ Bruno, ndetse n'uwo bita MC Tino, ndetse n'uwo bita Pendo. Ndagira ngo ni team ngari izaba iri ku mazi hariya ku Gisenyi, niho azaba yibereye uwo bita Kitoko. Ndagira ngo abantu bacikanywe bazabe bari kumwe n'uwo bita Kitoko hariya hirya ku mazi, ngayo nguko.